Uyu n'uriya. Uyu si kandi araba ari umumama. Uyu aba ari umumama, uyu n'uriya. Sister, ngwino hano nawe. Baraba baba muri ghetto. Urabona wa mukobwa wawe Kanyenshi? Wa mukobwa wanjye se Meze Gutuma kuri nyina filime. ntashaka. Ghetto yo hanze. Uzi ukuntu bimeze? Wafata na filime. Avuye. None uzi ukuntu Ino bimeze? ghetto none abakobwa babiri baraba baba muri ghetto. Noneho aba bakobwa babiri aba babiri bazaba basohotse, binjije muri business yabo, business yabo yinjije, bavuga uti tujye kunywa icupa. Nibagera bazahura n'aba bebe babiri nabo basohotse. Gusohoka kwabo, umwe muri abo azabwira undi uti twaherekeje bano batoto. Nabaherekeza, umwe muri abo bakobwa azashyira ikinini mu byo kunywa byanyu. Nakwemeza urugo ngomba kurusigara, si ibyo wigira nta ahubwo buguru. Kuri no kumukoresha ibiganwa uko mudamunarebana mutera. Urimo kutugira umwanya, icyo utari mwatubwiye. Barumpiringa usa Numva n'umuntu unzamura amasengeri. Umusaka umusaka. Umukurikira. Mu mufuka. Ben, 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 uri tayari? Uri tayari? Jya mubishaka, sibyo? Kandi ikindi kintu uze kuza kugeraho ukome kuri nuza umucira agasigwa ko mwagiye bafata indi mwahagurutse, sibyo? Twiringe mubakora mu bwanwa mubasaka, ntabwo aribo bagomba kuwuhindukira, aho ngaho bapfuye. Ready? Umugore wanjye waje wowe urabona ariko urumva. Mwana, watunze mikorofone hariya, mwana. Ndashaka amagambo y'umuntu. Ushaka ikintu ushobora urabona, ariko urumva ufite ikibazo. Shaka iki wowe? Shaka iki? Shaka. Nta mbaraga afite, ariko wambaye ibiki ko uruhu gutwera kubica? Se byose naziguze, naguze byinshi. Shaka iki kintu? Amafaranga? Shaka iki? Umva, stop. Hano hari akanini. Uragakoresha mu kanya. Indabo z'umutuku, sibyo? Iyo umutuku ko ni aka fresh na rimwe n'ak'umuhondo. Nimba wanditse. Namwe marketing imana. Vamo wowe uri gufata bya sinagoma. Umva si wowe, noneho ntuvuge aho ukuntu beza babadukaza n'ubundi niwe wabuze ubwenge nyine, uzajya umera nk'umuntu nyine wumva uri kubirota tu wikora, ariko nyine utavuze neza. Namwe nshaka kubagena, namwe marketing. Ready? Action. Mwana, nongeye mikorofone yawe. Mwana, mikoro iravuga ngo. Ariko Nabireka kuko iyo nyine uyegeje hano mba naza umukuru yavuga nushaka kubereka. Yo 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 yo, shush be, ah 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 ah, ndakubona urakeye. Ni iki wabwira abantu bategereje iyi movie? Bamenyereye ngo coming soon, coming soon. Anyway, reka tubahe igihe gito cyo gutekereza neza kugira ngo tubahe amashusho meza akwiye imbone yabo nk'uko bahora babishaka, kubona ikintu cyiza cyane. Ni irihe somo muri ino movie mugiye kwigisha Abanyarwanda bazayikurikirana? Urugero nkanjye, ntitaye ngo ndi umukobwa cyangwa se ndi iki, like romance cyane izagaragaramo cyangwa uzabonamo, muzayakire ukwiri cyangwa se munayibonemo iyindi mpano ku buryo nawe mwajya mwifasha mu buzima busanzwe cyane namwe. Aha Abanyarwanda bayikurikira babashishikariza iki? Hari ikizatwigisha? Ese ifitiye umumaro urubyiruko ruzayikurikirana? Ishingiye ku bantu bari marié? Navuga ko ishingiye muri byose mu buzima duhura nabwo bwa buri munsi, cyane cyane abantu bimariye vuba ariko bafite ikibazo cy'imbyaro batabona mu gihe gikwiye, ariko bakagira kwihangana ko igihe kizazira. Wow, harimo isomo ryiza. Hey, sho aha nk'uko mubibona, nanjye nitwa Bijou, ninjye director, nkaba umukinnyi, nkaba na CEO w'iyi projet. So ku bantu bakurikiye iyi projet, amatandukaniro ni menshi, movies ni nyinshi nyarwanda dufite, ariko itandukaniro ryacu turaza kubereka ku bana b'abakobwa bararuka bakiri batoya bitewe n'ubuzima baba baraciyemo, bagahitamo kwicuruza. Turaza kubereka amabanga yo mu ngo, ukuntu umugabo ashobora kwihisha ku mugore wamuca inyuma ariko umugore ntabimenye. Tukaza kubereka ibijyanye na business, ukuntu umuntu za ruswa, ukuntu umukobwa ushobora kwizera inshuti yawe ikakugambanira, ikagutandukanya n'ukunda, cyangwa se ikaba yagukura akazi. So n'ukuntu akenshi twizera abavandimwe bacu baza mu ngo zacu ugasanga baradusenye. Turi kwigisha Abanyarwanda kwitondera inshuti yawe, kwitondera umuvandimwe wawe. Nta muntu wo kwizerwa ukibaho. Yego, kwizerwa turahari, ariko hari aho tugomba kugera tugashishoza ku kintu tugiye gukora. Baravuga ngo ntabwo umutwe umwe wigira inama, ariko nanone iyo umuntu atekereje kabiri, hari igihe urwana n'amarangamutima yawe ugasanga wibujije amahirwe cyangwa se uriyishe wakagombye kwiyokora. So couple, urubyiruko, mbashishikarije kureba filime, muzigamo byinshi, muzica byinshi, murakora byinshi. Murakoze. Namaze Kugera aha bimeze nk'aho mutambitse arabyuka gakeya. Wowe umuryamisha. Tugiye kujya kuri wowe. Ready? Minisitiri, mujyane umubare mujya kuza. Isi birangiye. Wakwambara umupira ntambaye kare. Wakwambara umupira ntambaye kare, navuye mu rugo ntambaye. Nakijya telefone, nakijya telefone, Umva wa mupira wari Wajya uza aho bamaze kureba ibintu abantu babuze. Tufungiramo. Mwebwe muserebura n'abantu. Uburyo umwe ashobora kuba ati Kandi uriya niba wereka Ndashaka kumva we musenga. Ready? Action. Ahubwo reka mubwire dira, reka tubitse hakiri kare. Umva mubwire dira, wisara, tubitse hakiri kare kugira ngo babyuke tubagire injiji. Birangiye ibigoryi bana we, tubagire injiji, injiji batabishya ahubwo Twagira kandi n'ibitutsi nabo bakavuga kandi bagira ibigoryi. Umva cyane bamubwira nanjye ahubwo reka ngende tubitsinde. Maze bamushutinga. Hari undi mukobwa utarashuka. Se. Scene zirimo hano zitazakora. Reka Katurangize ngiyi yawe ya inoza ari gutaha. Kabuga. Wino madamu, wino. Akina afasha gutya. Washaka. Bwinjire nanjye nicare muri salo. Bijou icara se urambura umupira se? Jya mu nguni. Aho. Okay. Action. Kati, aho komeza. Kati. Ntiwemererwa gusuhuza, umunsi uragusuhuza umuntu utazamenya nkayo. Nanjye ntabwo mwitayeho, kuko buri ntabwo mwitayeho. Okay. Shaka pexiyo iri hanze hasi. Aho uzanye uburyarya bwinshi. Uraza uzanye uburyo ushaka kumusoma. Wenda yageze inyuma gake gake. Ugera inyuma gato. Nawe bigutungura ati biki ni biki. Nawe utangira kwikeka nyine tu. Kandi nubona ari we ubanze ushidikanya. Yegura umuntu arakariye. Ready? Action! Yeah, sweetheart. Hello, baby. What? What? Hello, baby. Nange kumbusha icyaha. None se, habaye iki se hano? Baby, why? Habaye iki? Aho, hagarara. Hagarara. Umuhungu wawe nyine. Fata wayidi mu kanya maze kwicara. Kazamure nta kiciro ufite. Twagiye. Ngwino hano babo. Garuka nawe. Nawe usubira hariya use nk'undi uza wicaye nyine. Fata wa musizi. Ready? Action. Nongera kureba muri kamera ngahita mukubita. Why? Bibi, singusuza bakunsuza. Hano habaye iki? Ha? Utavuga. Habaye iki? Ngaruka. Bibi, why? Ndagusuhuza usigara bakunsuhuza. Utavuga. Ntabwo nukumvishe. Ah. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo kiri mu ikibazo ntabwo kivuga. None uzi ukuntu bimeze, uretse kugira. Mwebwe umuhungu wo hejuru yitaza. Fata bijaza. Bijaza. Wowe ufate bijaza. Wowe bijou. Uretse. Yari kubanza uno musiki akabitinda. Kubanza ibitse imitima ko bagiye kumenya Yesu. Ready, action. Urumva nta kibazo gihari se. Ikihe kibazo se? Niba uri umutunganye. Cyane uzi akazi kenshi. Aka mu kazi. Kazi. Urumva nako akazi nyine nako. Uretse kazi. Sawa. Amatsura kurikira hano. Oya ntabwo ntari. Kugira ngo azire kuza kumufata abayiti. Oya turabafata rimwe hariya. Ready, action. Baby, akazi. Mfite akazi kenshi muri iyi minsi nabikubwiye. Urumva, baby, urumva. Mfite amadosiye ngomba gusinya, nagiye kuba umuntu, biragira ibibazo byo mu muhanda. Baby, nakuru. Bazinduka tuvuge ngo ni Ntabwo nagiye gusinya. Ndi gukaraba muri ushinzwe None uzi ukuntu bimeze, fata nawe wenda hariya. Fata nawe wenda hariya. Cyangwa kujya bose bazanye bari kuganira icyo waje. Noneho wowe ukora mu mvomere kumva ni. Ubwo turahita bazafate Byabitwaye imbwa zamufashe wayijyana muza kwinjira. Bijou! Bijou! Nimba urakwiye uhita uza nyine subirayo. Mukomeze, mukomeze, mukomereze hariya nyine. Intambara n'ambutiyaje stress. Cyaje stress. Nubwo mukunda ariko ndamukunda ariko sinatuzwa no kuzuza. Why? Bijou, ready, action! Oh. Cut, cut, cut. Of course, director. Akazi kaje hano. Ready, ready. Ibikureba. Ready, ready, action! Baby. Oh. Listen. Nitwa Joli. None se warayihisha sister yawe? Mu kazi, akazi ni kenshi, mufite akazi kenshi, abararyo aho ngaho ngaho kugira ngo mubeho burye, ariko Uretse kutamumenyesheje, calm down. Ndi mu kazi, nta telefone mfite. Anyway, babe, mwatetse se? Akomeze neza, nese nkuzanira amazi, ntabwo urwaye, nta kibazo ufite? Stress ni izikiwe. Twubone nyine umeze nk'umuntu se kutamenyesha. Shaka icyo kunywa amazi, shaka amazi. Okay, kanyazane, kanyazane. Uramera neza, nta kibazo, sibyo? Uramera neza. Shaka nzana amazi. Cut, garuka hano muri, garuka hano muri, fasha. Bijou. Mwicaruye mwana rwose ngo ntiduseke. Reka reka. Bijou, hagarara hariya, hagarara hariya. Amatubaritse. Ndagutwara urabeshya. Aya mafaranga wicaye bazagusohora. Byabigize. Ubundi bizarangira asohotse. Bagusohora. Yego ndata ahubwo nini warabyiye ndagusohora. Ndabyimba, nafite iboga ntwara ni byiza. Ugomba kubika mama mu byari. Bijou, zamura ako gatoya. Ego. Geza mu. Agiye kureba akirinda. Zamura. Oya. Zamura. Wapi? Njyewe nze muzamurire. Oya. Zamura rero cyangwa ngende. Reka tubyoroshye. Basi ugere hasi use nk'uwinuranisha, use nk'uwishima basi. Ehe. Niba ushaka kuzajya njya kwigisha. Twagiye. Wakira mu nda, wakira mu nda. Twagiye. Bijou banza Twagiye. Tayari. Noneho Maxi, nawe look yawe. Iwawe. Ewa, igomba kuba ari look. Sindaba ngiye kureba iki hasi. Cut. Kandi ngo ukuboko ntongere kugushyiraho. Ready? Twagiye. Uretse ugaruka ucangire wicaye. Muriho biriya biboro man, muriho biriya biboro biri hariya. Biri kugaragara byose. Pepe ndagushyiraho babagira ngiye kuzerekana iswete. Muruza. Wowe bikore. Wapi? Hano bafata inama. Ngwino rero. Twagiye. Ready? Kuko ni ibintu bisa. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Ntabwo ari umuntu Ariko ntacyo azabimenya. Kugira ukarunguka. Ukarunguka nk'akantu kari kateguye hano. Uhita ukaza. Reka uyu nguyu Bijou ari buze kuba ari kukareba. Ready? Ngo kareba Bijou. Uceceke. Action. Shakira amazi. Amazi yo kunywa. Action. Shaka jus. Ubikoze nk'umuntu wari uje gufata akantu. Reba urajya wowe gutya wagize gutya. Uko ndi bubikore. Bijou ready? Iyo mihango. We. Kutesha tutaka. Ready? Action. Shakira amazi sha. Cut, none ugaruka mubereke. Ready? Action. None ni amazi yo kunywa. Nabyo bigaragara none amase. Ready? Action. Amazi shaka. Cyangwa ikindi kiri muri firigo. Madame ready. Ariko mureke mbabwire agatekerezo nari numvise. Mwaretse ntidusubire aha ngaha nahahaze nta kintu twatsi tukajya kunywa. Voila. Ahubwo ako kantu. Voila. Muze tujye mu cyumba. Muri. Ati ni bonne idée. Reka ndabatwaza tugende ndabatwaza ntimugire ikibazo nawe ngwino. Ah, nta kibazo. Mumeze neza mwese kabisa ndabatwaza. Nta kibazo hano ni mu rugo. Hano ni mu rugo iteka mujye muza. Nta kibazo ni mu rugo amahoro nta kibazo. Urangije kubaroga?